byari byarangiye twari uko tubona ko byarangiye ibaza umuntu kugwara diabete ukagwara impsiko ukarwara na stroke no kuvuga cyagipindi kiwe cya mbere cyagiye ntacu nyine nta kuvuga n'umuntu dedemanganye uri wa mbere no kuwa kane azaja muri dialyse dialyse no kozwa impsiko mbese kuko impsiko ziwe zari hasi zari zafunksionaga noneho kuja muri dialyse ni nko kuja kumushira agira agapira hano mbese ugapira kabamwe mu mubiri bagasoneyemo ngwaro turirimbo mwabaga mufite aho ngaho murimo kuririmba ndetse n'amasengesho ariko nyine ngo biri mu bundi buryo budasanzwe ni cyane twazaga turirimbo turirimbo twanyamuje leti w'amabera atandatu umwana araza ngo amujigitire kibitura ngo aragiturana ngo arara kibungana ariko hazaga tufasha cyane ko kuri refrain yo gusubiramo tukanizerwa cyane nuko yagituranya arara kibungana kiya gito iyo zagifasha cyane nk'amasengesho mwasengaga mu buhe buryo amasengesho gayo ntitwayagiraga cyane kuko amasengesho gazahindura imitima twazaga dutinya kuyakora ngo adahindura imitima ndimwari mwifuza guhinduka ari abo twigeze tubatiza mu izina ry'itabi tukamwibiza neza mu mazi menshi 80 nko 80 75 ku ijana by'abakobwa babombotse muri byuru abenshi ninjye wagiye babombora mu ijoro najyaga ibuzera aho biti buzera muri shaba niyo hantu haba uburozi bwa mbere muri Afurika none aho ngaho niyo iryo joro ni ry'Imana yansanzemo insanzemo rero ifata inteza ubwoba kandi mu buzima ntaragiraga ubwoba kaze nshuti bakunzi ba ITV One and Radio mwerere mwebwe mwese ku isi turabaramukije cyane tubararikira ibiganiro byacu nk'uko bisanzwe uyu munsi tukaba turi kumwe n'uno mupapa mubona kuri kamera zacu aho agiye kudusangiza amateka ye yihariye rwose amateka atangaje nitwa Nsengiyumva Samuel niyo mazina niswe n'ababyeyi sibyo ko nagiye ngira yandi mazina nyine atewe n'ibikorwa twagiye tubamo cy'uburara izina rya Barwani ubundi rya Barwani naryise muri 79 naryo ni izina ryanjye urumva ni naryo riba kuri diplome yanjye ya theology ni Barwani Nsenga Samuel wenda reka duhere kuri Barwani ryaba ari izina ryaje gute iryo ryaba risobanuye iki Barwani ryaje mu mwaka wa 1789 twagiye kunywa inzoga njyewe na Osea bakajabika ahantu kuri Murongwe barangije baza kudufata bajemperi baradufata badufashe turabakubita tubakubise tuza kwisanga mu maboko y'abasirikare batujyana muri Mbwamabe kudufunga bamaze kudufunga bukeye ba bene kubazaga badusohora batuma nk'umuntu itabi ku kazembure mugani wabo imbere ya prizo noneho bantu mitabi kurya abantu mitabi barambwa ngo kimbiya ngurunu wese garapale nama nirukira aho ngaho nama ndiruka ndabasiga ndabacika ucika prizo ncika prizo ndangije gucika prizo njya kwandikisha carte pour citoyen yindi none hari amakarite pour citoyen twazaga tunyaga abapfurero n'abashi nkuramo imwe ishaje turayizimya haruko twazaga tuyizimya na haruko turayizimya tumaze kuyizimya twandikaho amazina none ngo mbone ko nandikaho Nsengiyumva Samuel mbona bazamfata nama mfa iryo nyine ryapfuye kuza mu mutwe gusa nama nandikaho ngo Barwani Nsenga Samuel noga ngo nsubireyo namanyura muhandaga na confidence ngo bamfate ndabagwira ati mwibeshe ndabwo ari njye bati ufite carte pour citoyen dore ngi ndayibereka barebye amazina bakabona amafoto namwe ariko amazina ntahuye
Tavuga nti twese turasa nabo bunyine bamavyemera nyine ngo abanyarwanda ngo bose barasa. Nuko ga nama ngumana iryo zinaga ndavuga nti ubwo linkijije uyu mugozi rirankamiye. Nuko nama ndiguma nama ndigumisha ubutyo imbabarwani nyine. Ayandi yose nari mfite nagiye nyasuzugura nkayakoraho ari ku iryo rya barwani rigumaho. Hari irindi zina twumva ngo wigeze kugurisha ari ahantu twabikurikiranye bavuga ko hari irindi zina wari ufite biza kuba ngombwa kurigurisha. Nagiraga irindi ryari ryo mu nzoga ryitwa Tingisha. Iryo rya Tingisha kubera ko twazaga tumwe inzoga ga hakabi twazaga tukora ibintu nyine bene ibyo guhebe byo kwihebesha abantu kamukubita kuguru hasi gutyo gakanga abandi bahaye banywa. Kwa ngo Tingisha ngo na Tingisha niko bazaga basubizaga abandi ngiye navuga ngo Tingisha bose bakikiriza ngo na Tingisha wari ka komanda no ngo tugere ibuvira umuhungu umwe wabasinga ngo ni Manoa ni mwene Sebikamiro atuye Kinsha suwinyine nawe ni umumisioneri none aratubwira ate mungurishe nanje munyitizini. I want to okay. What was an Safria Mumera to Nagurida? As an Safria Mumera, Meratuazagatum Mera Bishumba, Safriani Nikirin, Nokogatum Kuburi Yatingisha, Namanga Nijewagan Divuyeho, who got to Giri a Muribzura, it goes in a Muribzura Ganjew since Ali Hurts. Hazahur Kirga, when you Uzava Tingish. Yamagan Dagano Muribato, Yamagan Dagi Minyriza. Aguma kugendagira ngo Tingisha wenyine gakugira ngo aryimenyereze nuko ga abarariguze nyine ararijana n'ubu nawe yitwa Manoa Tingisha rwose ni ibintu bisekeje cyane. Hanyuma nanone ngo wigeze kubaho Seraza ndetse ngo uri nka komanda wawe ni kumuntu yazi nabayo Seraza bene wawundi wo kugenda n'imbugita iyo bazaga bita siku za giza iri mu gihaho iresha nka gutya nazaga nyambara ha kumukandara igasimburwa ikava hano ari uko ngiye gusimbura ipantaro ngiye kwishira mu yindi pantaro ndungu nkubwa ngo aho nabaga nicaye yabagira aha aho nabaga ndyamye yabagira aha gukura mu ipantaro ikajyana na ya pantaro nuko noneho nari nk'umuyobozi wa Seraza guko utundu twinshi twudukoryo nje waza gutuzana bintu tutundu twugusetsa abantu twugwebesha abantu ababyeyi bagaheba bagakubita amashimu yandi ndi nkanje waza gukunda nko gutuzana nuno ndaruhaga mba imba nka shefu mu bijombo bukeye mpavuye tuvuye mu bijombo nanavuye nabe navuye sanuwibye umukobwa wabandi wabashombo mushingiye undi muhungu wo kubwegera ndamumujyana ngo mugezi buvira baramudufatana baba nk'abanyuzamo imikandara nyine bene ya gisirikare ngo barangize basubize umukobwa wabandi baramusubirana nuko ndaruhaga ngeza ku rwego rwo gutangiza ikanisa kanisa twazaga twitaho ni ry'icyenda kuko ayandi makanisa yose ba ariho ku isi bazaga bayabara mu makanisa arindwi ayandi Yohana yandikiye none twe tubona muri ayo makanisa arindwi Yohana yandikiye ntituyashaka turavuga ngo tuje inyuma yayo hirya tugira iryacu natwe ry'icyenda ritari muri aya ngo yarindwe kuko iyo abize za teoloji bazaga batubwira bakavuga ngo ikanisa runaka ngo ribarwa ngo muri aya makanisa y'igihe cya none turavuga tuti ryacu ryo rizinjira muri ayo ngayo Yohana yanditse tugomba gushaka iryacu ry'icyenda nyine tukaza turira imidirimbo zidahuye n'izo mu bitabo byabo tukigisha ibidahuye n'ibyo mu bitabo byabo tugatanga igaburo ry'umubiri w'indimu n'amaraso y'igisheke akaba ari ryo ribigaburo ryera kandi ryari kanisa nyine ryari rifite abantu batari bakeye twari tumaze kuzura salo tukaba duteranira no hanze ribi kanisa nyine ariko ubu Seraza twabukozemo cyane kose mwaranezerwagara kandi bikomeye
bikomeye twazaga tunezerwa abadamu bamwe bazaga barira ino kuri bakarira banezerwa bakarira ngo haruturirimbo mwabaga mufite aho ngaho murimo kuririmba ndetse n'amasengesho ariko nyine ngo biri mu bundi buryo budasanzwe ni cyane twazaga turirimbo turirimbo twanyamuja leti w'amabera atandatu umwana araza ngo amujigitire kibutura ngo aragiturana ngo arara kibungana ariko hazaga tufasha cyane ngo kuri refrain yo gusubiramo tukanezerwa cyane nuko yagituranya arara kibungana kiya gito nka kandi karirimbo kandi karirimbo na abahungu bamwe bagiye twaza tukira abasore twazaga turya ubuki bwavunderi none bo barya ibibwana byavunderi baye bagira ngo n'ubuki bwayo ngo tumare tukaza tubaririmba tukaririmba ngo bari ibinyabwoba bagira ngo n'ubuki nyagacemeti na rusi nyaroga zarabica nibo bari ibinyabwoba ubwo ni indirimbo mwabaga muri kuri mama muri igikanisa cyanyu kandi iyo twazaga tuyiririmba turi no kuri mucaka iyo azaga ifasha cyane nk'amasengesho mwasengaga mu buhe buryo amasengesho gayo ntitwayagiraga cyane kuko amasengesho gazahindura imitima twazaga dutinya kuyakora ngo adahindura imitima ntimwari mwifuza guhinduka hari abo twigeze tubatiza mu izina ry'itabi tukamwibiza neza mu mazi menshi mu izina ry'itabi ko bitari byoroshera hanyuma turakubatije mu izina ry'akabwika n'iry'isogoto twarangiza tugatanga amina tukamushyira mu mazi bizari byoroshe mwavuye kure sinza nemera ko n'ubu ngubu bashobora kuba batije ejo bundi nunaze mubaza nde ariko waje kubatizwa mu yandi mazi tari yandi twakubatijemo arambwira ngo yarabatijwe ariko sinza mbishyira amakenga nanone bati uri umuntu wabomboreye abantu benshi cyane 80 nko 80 75% ku ijana by'abakobwa babombotse muri byubu abenshi n'iyo wagiye babombora kuko twebwe abaseraza ntitwazaga turyama nijoro kazi kacu kara ko kwiba amahene tukayabaga kabaga ihene tukayiteka abagore baryamye tukayiteka tukayirya tukayimara bugacya mu gitondo gusa umugore asanga isafuriya yarariwe mu nyama atazi iyo zaririwe noneho gatwarangizaga tukama tukwabukaga tukagenda mu makarti ndongo ni ukuvuga ngo abahungu babomboraga icyo gihe bazaga bagenda bakareba nk'umukobwa bakeneye kubombora bakaza kumpa raporo kandi bati ko kumurambya tuvuge ku mugani nko kumurambya amada w'urwahari y'umukobwa mwiza umukobwa runaka kwaba ni mureke tuzaje kumubombora umunsi w'igitaramo twahengera umunsi bataramye gabari mu maombe akobwa banezerewe bari mu mapendo kama duhagarara hanze nk'abantu nti mubwire uwo mukobwa wavuze ipendo asohoke hano hari abantu bamushaka akaza gamara gushika nk'amwa nti duherekeza twagera ngo hepfo nk'amwa nti noneho turakubomboye tukubomboreye runaka iyo napfaga kubona mukuye mu muhana nta kundi kuvuga bari bazi ko ndumunyama nagiraga urugubyo nazaga mwendana mukobwa ni ukugira ngo ufye kamucishaho urugubyo cy'imbere tukamubombora akijyana ariko ubundi kuvuga ngo ku idomo kubombora ni njyewe wari egisipiri ni njyewe waza kubabomborera abo kwa mboga nazaga mbabomborera ngakura bamwe kumurambya nkabajyana kuri byura ngakura abandi gasanga kabajyana kwa mboga donko abandi nkabakura ikizingo nka abenshi 70% 75% cyangwa 8% gutyo ni njye wababomboye kabisa muri icyo gihe ngura umuntu wanyoye itabi ryinshi nawe itabi ndaruhanda rimira wunguri ndongera kandi ndariteka inywa isosi yaryo donko isosi y'itabi bari bambwiye ngo ninywa isosi y'itabi nibwo nzarireka nararitetse riratogota neza rimera nk'icyayi bene iki cya mukaru bashizemo mukaru nyinshi ngo mare ndarimo mu bintu nasanze mu buzima bibiho bibishe kandi bibi ni sosiyete
wamize itabi gute bawe bampingiye ngo sino ngo sino limira yari Sergei TV ni nazinze muri karatasi yose arangwa ngo sino limira tagari kumira itabi njuri mukuri kurura gutya mu mwotsi kangahe rigashira kurimira nibyo byobona ntino limira bati wo limira twogwisa freye mu mera namangira gutya ndaryirongera uko mbaye mukorwaga kujya kuruka kubera ko ndarukaga uko mbaye mukorwa kujya kuruka none namukorwaga mu muhogo hagafunguka nkarisunika namukorwa nkarisunika namukorwa nkarisunika ndarwaga ndi mariyo ikintu kireshe ngagura ndakimira bunguri niba gari yarageze mu nda rikavungukiramo nanje simbize ryahekeyemo ubwo mwari mwapinzi ke kugira ngo umirita isafuriya y'umumera safuriya y'umumera kabisa ku mfurero witwa nyabugara barangije bahita babuguha neza barayimpa isafuriya y'umumera nyinwange nyine se turayisangira n'uwayimpaye n'abandi ndamiraza neza agakombe ndagakunanga ngo ndangize gutya nyuma y'iminota nka 20 ndasubira ndagenda gushaka cyakibabi aho na gitaye kwicuke ndakizana ndacyumusa nkizinga mu Sergeti ntangira kunywa nguru umwe mu babaye ariko nabagabo b'ubwenge cyane ndetse mu bijombo bagize umumaro munini twarwani iriya kuri bazavuga igroupe ma bijombo tibayize twitwarayirwaniye twayirariye ku jiro twayimine ya maraso munsi bazana umushefu de groupement mu frère yaje mu bijombo ninje waza kubuguza soko rya bijombo abahungu bo kutanza vubaza kumbwira ko hari umuntu wakomeretse witwa Rusare wasinzira bati yakomeretse kandi azize groupement bati nidushika tugashika dukubita Samuel atarabimenya ntitumukira twaze tujye kumubwira nagiraga akantu kakabanda kari gasakaya ofisi yanjye idahomye itagize gute kari akantu gashinze gusa gasakaye gusa asanga nashinze icumu hanze nkaba ninjiyemo nyine naringiye ku mitabi baraje barambwiye bati Rusare yarashwe none tujye gushaka chef bambwiye ko ari hantu ntari hariya hepfo aho bari kubuguriza ni wahagaze ndabwira none tumanuka bamwe nibabanze bamanuke abandi duheri soko hano twitarambanye abantu batageze ku icumu turatarambanye isoko yose ya gatanu ko mu bijombo ntimwebwe mugende gusa bamwe bagende baremere kuri uriya ndabeye kuko tubwira none ngo bamare ngo baje kumugeraho twabari ruguru y'isoko twamaze gutangira gukubita hanyuma hari uburara mu ruziruko kugeza kuri uno munsi hari uruziruko usanga kenshi na kenshi bari mu burara ugereranyije uburara bwa kiriya gihe mwebwe igihe mwabukoraga n'ubwa none ubona ari nk'irihe tandukaniro rihari ibo ntacyo bakoragisha ariko ni mu butu yaza gavuga ngo rekuru a l'authenticité gusubira mu bya mbere ahubwo ntibaragera aho twageze kuko bari mu gukora ibintu nabareba ngabona nubwana kuri twebwe kuko uburara bwacu bwari uburara ariko nanone bushobora no gukimanza ibyo ari byose nubwo twazaga dushaka kwigira gutyo ariko mu by'ukuri iyo twicaraga twe duhaye dusangira twajaga mu muco iyo twicaraga duhaye dusangira twigaga gufumura tukiga kubyina ziriya mbyino zahayahaya twarabyigaga tukabyiga utabizi tukabimwigisha indirimbo z'umuco z'inka tukaziririmba urumva nicyo bitandukaniye ubwikigihe bwo n'uburara busa n'ubushingiye ku bunyamahanga bwo guta umuco ariko twebwe uburara twagiraga nubwo twakubaganaga gutyo twakoraga bene ibyo ariko twagarukaga mu muco twageraga aho tukagiraho tugaruka mu muco tuvuge nka biriya bintu byo kubombora biriya bintu byo kubombora byari ibintu bisa n'ibyo twagaye guterura tukanga gutwara ku ngufu noneho tugatwara umuntu tumujyanye twiyumvikaniye ariko urumva kuko byari ibintu bisa naho
dusa naho tukavugaga nguko tura umuco umuco ko turawugira ko turawugira kizungu gisirimu eh none tugasa nabo ukoresheje mu gisirimu ariko ukumva nyine turimo tubaganisha umuco guko twarashingiraga twabaga turimo dushingira abantu nubwo utari se w'umwana cyangwa ubume na nyirarume cyangwa umwe ne wabo kwa mushingira umusi turi umunyabyinshi bibiga bigakunda kandi bagasazana zaribuka ari umwe twashingiye twabomboreye ngo buke mu gitondo asanga ni ikimuga ngo tubwire tubambwa tutikeraga yashitse none se wokera warayi wawe nuko aremera nyine yemera uwo muco n'ubu barasazanye kandi ari byo twakoraga by'ubuseraza ariko abubu ngubu ari mukugira gutya abombora aramara n'icyumweru cyangwa n'umunsi yamubonye ikibi kera akaba bakaba batandukanye iyo ngiyo mu gasozi urumva kuko bitandukanye n'ibyacu ibyo ni ibi ni uburara bw'ubunyamahanga ariko twebwe bwari uburara bw'umucyo aha hari andi makuru atubwira ko uri umwe mu babashije mbese wabaye umwarimu wa Paul Gitwaza yego nawe icyage yari yaje gushingura mama wiwe yarambagurukije hano mu materaniro aravuga ati nabonye icyo giga mu bijombo icyo gihe banyitaga kandi kazina ngo ni kaboko ko karavuye kuki ko kari ka nanararwaye ukuboko kurabyimba noneho ngakoresha uku nguku apfu rero bahita banyita kaboko aho twazaga tumwera umumera ngo amare yamabivuga mu materaniro mu giterane yari afite hano umoja nawe ngo nabonye umuntu witwa kaboko hano ngo nahaguruke noroga nta wundi narizi witwa kaboko ndahaguruka ngo amare yamabwira ngo uyu yigeze kunyigisha yabaye umwarimu wanje abantu bose mu ikanisa baratangara ariko naramwigishije mu mwaka wa gatanu yagiraga ubwenge ariko twamuzizaga ikintu kimwe twamwangiraga ko yazaga turega twakora amanyanga njyewe na mukuru we kuko twari abamanyangisite cyane noneho twakora amanyanga akaturega kuri se kuko njyewe nta data nari ngifite ise niwe twari dusigaranye ari nk'umubyeyi wacu noneho twakora amanyanga yarega mukuru we Hoseya bikaba bingizeho nanjye impact kubera kuko tugize Hoseya akambwira ati nugera ku ishuri umumani uhereze kubite ariko ubundi ku bwenge mu by'ukuri yarashoboye yagiraga ubwenge kandi yarasengaga noneho tukamuzizaga icyo tukamuziza ko asenga kandi kwaza turega ko turi abanyamanyanga ego narwaye diyabete ariko ntazi ko nyirwaye igeze igihe cyo kumpumisha nahumye ndi natangiye guhuma ndi mu ruzinduko naringiye kwigisha Nyangezi Bukavu nagiraga ishuri rya teoloji noneho ngiye kwigisha mfatirwa mu Rwanda mbona ibintu byahindutse tangira nko guhuma banyishurira tike Pasiteri Nshimiyimana banyishurira tike baranyohereza ndaza ngeze ino ntangiye guhuma umwana umwe anyandikira kuri Facebook asaba ubucuti turandikirana ambwira nyine ko baza bavura ubuhumyi donc nari nzi ko ari ubuhumyi icyo gihe inza kugera kure tarabona amafaranga yo kwivuza inza kugera kure ndahuma burundu bene bya bindi byo kundandata arabagabo bandandataga banjyana kugenda bamvuza bampimisha twagiye CTA n'ubu mfite ibipapuro byayo baravuga ngo mbanze ngerere kwipimisha diyabete ni nkabo bankanguriye kwipimisha diyabete ngiye kwipimisha nsanga ni diyabete maze gusanga ari diyabete menya noneho kubera ko uwo mukobwa yari yambwiye ko bazavura za diyabete n'ubuhumyi n'ibiki mpita numva kuko ari we ushobora kubivura ariko kubera kuko abantu nyine nababwira abantu bavandimwe bakavuga ati byihora abo ni abatekamutwe none ukohereza amafaranga mu Rwanda umuntu utarabona utazi umwohereza amafaranga ati bari ni abatekamutwe reka wivuze wana nuko abantu babaye muri byura b'abamama bose barampagurukiye mu by'ukuri bakoze igikorwa gitangaje Imana yo mu ijuru
nubwo nje nakwibagirwa ariko Imana y'umujuru ntizibagirwa kandi izabibambera umugisha cyane. Aba mama bose barahaguruka batanga amafaranga yabo amadorari 1000 by'amadorari, aba pastiri n'abavuga butumwa bishira hamwe bayobowe na nkunda abantu na Sironi Sebanyana bakoresha amafundraising muri America no muri Canada no muri Australia batanga amafaranga nabo ayo sindagerageza kwivuza birananirana pe ahubwo kugira ngo bikire bikomeza kujya kuri mukiye mbonye udufaranga tugiye gushira ngira bacu ndaho kugira ngo tudufaranga dushire reka tuguremo tuyohereza uyu mukobwa naye niba arayo kugenda nayagende ndayamwohereza Imana imukoreramo Imana imaze kumukoreramo anyohereza imiti imiti ndayinywa yari yambaye amakondisiyo yo kutarya ibiryo abaganga bambujije nabo bare ariko yine abaganga bambujije kawunga kuva menye kurya ni kawunga namenye kurya takindi kintu narinzi umuceri gawo ni accessoire n'uwanyuma sinza mutona cyane ariko kuvuga ngo norara kawunga ni kibazo kabisa ariko barambwa ngende ndeke kawunga ngo ndeke umuceri ngo ndeke amavuta ngo ndeke umunyu igitangaje ngo ndeke n'inyama nuko ibyo byose ndabireka ngo ndeke fanta ngo ndeke soda zose uko zimeze ngo ndeke na zaji ngo ndeke n'isukari n'ibyayi byose nayo narabiretse ndabireka ariko n'uwo mukobwa arabimbwira ariko muri kwa kuguma kunywa umuti waje kumfasha na umwo ya meza 2 n'igice nagiye kugeza mu meza 2 mu meza 3 nakize nakize ndasubira ku bintu byose ubu ndanywa isukari nda isukari nshatse nirungiye nje nyine ubu ndarya inyama zirimo amavuta n'umunyu mwinshi ndarya kawunga ndanywa amasoda inzanywa amasoda ukagira none none wabiterereje nuko narakize maze umwaka wose nta kinini nta rushinge nta kipfu ka ruguru umwaka wose urashize kandi narabaga ku gitanda narapfuye kabisa. Ukifuzaga nanone kumenya ukuntu wavuye muri biriya byaha zose wakoze muri buriya burara bwose wakoze ese mu ncamake ni gute wakiriye agakiza? Njyewe nakira agakiza nta muntu wambwirije kuko barantinyaga nta muntu wari guhangara kuvuga ngo agiye guhangara ngo yobwiriza Napoleon keretse ikihebe ngawe ariko kubera kuko bantinyaga none njyewe narebaga nkavuga ngo nzaba umugabo bene wa wundi ufite amadawa bene yayandi ikigabo yo kuvuga ngo umuntu nazaza antunga nk'urutoki nawe mvuga ngo ni rwume rwameguma rutangire kuvunguka ngakurya kuri giti kikivunja niko nateganyije ariko mu ijoro najyaga ibuzera aho biti buzera muri Shaba niyo hantu haba ubuzi bwa mbere muri Afurika none aho ngaho niho iryo joro ni ry'Imana yansanzemo isanzemo rero ifata inteza ubwoba kandi mu buzima ntaragiraga ubwoba noneho ibintu biba birahindutse kibaza ikinteye ubwoba ntarimo nkibona naje kubona ibintu bimeze nk'inyandiko gusa hejuru nazegera nkabona ndanyandiko ni ubwatsi bw'isovu busakaye noneho ndarandwana n'ibyo ariko mu gitondo amanywa abaye tagira mbona bya bindi nanone ngira ubwoba mu mutima kugira ngo bwa bwoba buzave mu mutima twasenze amasengesho y'ibyumweru 2 n'umuvandimwe mu pasiteri usigaye banze witwa Kandinda wanayigihugu n'undi muvandimwe ngo ni bagabo Vena abo bantu nibo bambaye hafi nibo twasenganye ibyumweru 2 mu cyumweru cya 2 kijya kurangira ari ku munsi wa 5 ari ku itariki 4 z'ukwezi kwa 7 muri 87 niwo munsi nahindutse numva umutima urahindutse n'ubugingo burahinduka nzinuka itabi kugeza uyu munsi wa none sindaryifuza
sindana sakuritekereza kuva uwo munsi nzinuka inzoga kuva uwo munsi kugeza uyu munsi donc ibyarindamu yanje mihindura kuba igihombo n'uwo munsi nayo matariki nibwo nahindutse imbu mu Kristo kugeza uyu munsi wa none cingira ku buhanuzi Imana yagiye ivuga igenda isoza amasezerano rimwe na rimwe tangira kuvuga ubutumwa kugeza ubu nyine maze kuba umushumba ariko icyo gihe nari umuvuga butumwa tangira kuvuga ubutumwa nuko n'ubu ndi umushumba n'umukozi w'Imana. Murakoze cyane ku buhamya bukomeye muvuye kudusangiza, n'ubuhamya bwiza kandi bushobora kugira ico bwahindura ku wabashe kubutegera. Ariko se dusoza ikiganiro cacu mu magambo ya nyuma, ni ibihe bintu uza wibuka wakoze kugeza n'uyu munsi ukicicuza? Kugeza n'ubu ukicicuza? Ukicicuza nakoze ni ugutakaza umwanya wanje. Ikintu nicuza ni ugutakaza umwanya wanje kuko nararushe. Burya iyo bakubwira iyo nko mu bwoko bwacu nibwo mvuga cyane. Ubwoko bwacu aba bantu bose uzubona bakorera Satani barasa n'abatakaza umwanya wabo gusa no kutamenya umwanya wabo. Ariko iyo baza kumenya umwanya wabo bari gukorera Imana kuko amaherezo yabo ari ugukorera Imana. Kuko njyewe nakuze nkuriye mu muryango w'abakristo ariko njyewe ndi umupagani. Urumva ko njye namenye ubwenge, kumenya ubwenge urumva muri 75 nicyo gihe natangiye kunywa inzoga, nicyo gihe natangiye kunywa itabi. Urumva iyo mpera icyo gihe kandi mbere muri 74 nari umukristu nazaga ndirimba mu giterane ndi umwana w'imyaka 14 igiterane cyose kikanyeganyega, ni nacyo gihe nabatijwe. Ngo mare kubatizwa naje guhanguka muri 75 ariko narabatijwe 74 mbatizwa ndi umukristu pe. Ariko kuva icyo gihe kugeza muri 87 urumva icyo gihe nicuza igihe cyose nataye k'ingendo navagamo navaga mu bijombo ngo ngiye kuvumba mu Kamenge. Iyo nzi imva mu bijombo mfite Bibiliya ngiye kuvuga ubutumwa mu Kamenge hagakizwa umwe gusa. Icyo gihe cyose natakaje ndakicuza. Icyo gihe cyose natakaje ndakicuza pe. Dusoza nanone ijambo ryawe rya nyuma, ariko nanone ugira inama abashobora kuba arabarara kuri none. Inama nagira abitiniye mugani w'abaririmbyi abacyitiniye ni ugutakaza umwanya w'ubusa. Kuko niba ababyeyi barabayeho ari abakristo bakagusengana bakakonsa amashirika y'ubukristo ufite amaraso y'ubukristo byanga bikunze azakuzimuha. Nigeze kubwira umukobwa umwe nsanze yarabombotse ngo amare kubomboka aviyo yabombotse yarabyaye aza yicara byara ariko yazaga avuza ipendo. Ndamubwira ngo niba uzi ko avuza ipendo uwavuga igipendo urivugiriza Imana rizakuzimuha rizagufata nka kurya kw'abazimu bipendo. Abazimu bipendo ryo muri Kristo bazagufata baguhindure wowe ufata iryo pendo. Ubu ngubu ni umuvuga butumwa mu rwego rwo hejuru. Kubera ko inama nabagira bashatse bareka gutakaza umwanya w'ubusa. Ndi mukureba hari umwana nigeze kubwira n'umwana wa Petit Frere n'umwana wo muri famiye yacu y'abanyabyinshi yaje no yabanje kubi wanje hano umuje bukeye aza kusa kurari wanje afite imisatsi yagize Madrid. Ndamubwira nti ndakubwira ibintu bitatu sinkubwiriza ariko ndakubwira ibintu bitatu. Ikintu cya mbere, ayo Madrid washize mu mutwe nuzaza ugenda ukayakoramo gutya uze wumva kuri umwana w'umunyamurenge. Icyo ni kimwe, wose umuco ni ukuvuga ngo wataye umuco. Icya kabiri, nuzaza uyakoramo gutya ukumva ko wakoze igitangaza uze wibuka ko usaba umupasiteri. Amasengesho sayasenga icyo nzi neza ndashidikanya n'imbere y'Imana ndazamupfira ubusa
tuzafutyo kubera ya masengesho saa gusengera uri umwana w'umpasteri tikanda bana ba pasteri suko bazabamera icyagatatu tuzumenya kuri umwana w'imfura tuzumenya kuko umwana uwo mu muryango w'imfura niba ukoze ibyo ababyeyi utabonanye ababyeyi nibyo utabonanye abiwanyu uzamenye kuko wataye umucyo nuzaza ugenda uzugaruka mu mucyo nutagaruka mu mucyo uzumenye ko wataye inama nabagira ibiturimo nubwo twojya mu kizungu nubwo twojya mu birere nubwo twogira amafaranga nubwo twogira ibyamirenge nubwo twuhindura impu zikaruha zigasukundi habe nubwo twokwindura tukabibirepe uko twosa kose tuze tumenya kuko turabana bimurenge kandi murenge hari umucyo wihariye wa gikristo uyu mucyo wa gikristo rero ni nk'umucyo uzu tuzimuha uzu dufata mu gihe cyose umuntu akagira gucya akagenda yajya kuremba yagera kuri buremba giye gupfa akavuga umumbabarire tumva kwasubiye yari yaravuye kandi yasuzuguraga nubwo twobisuzugura bitinde bitebuke turabana abanyamurenge kandi abana bakomoka mu nda y'abakristo niba dukomoka mu nda y'abakristo twigira inama yo kuza twisunga ubukristo niyo nama nabagira murakoze cyane hanyuma reka tubashimire hanyuma dushimiye imana dushimi imana ko yagukijije dushimi imana ko yagukijije uburwayi kagira aho yagukuye hatari heza ubu ngubu ukaba uri umukozi w'Imana ndetse ukaba ugerageza kugarura abandi bose ku Mana nawe bashobora kuba barayobye murakoze Juste rwose wagize neza kandi n'ukuri byashimishije cyane bigaragaza umutima w'urukundo guhamagara umuntu ngo ngwino utubwire amakuru y'umurwayi si benshi muri iki gihe baza babikora biba bigaragaje gukora follow up no gukurikirana no kumenya n'umutima w'urukundo ayi rwose Imana ibaho umugisha wampamagaye ngo nze tuvuge amakuru ndagushimiye cyane aha amakuru y'umurwayi nk'uko wabivuze Pastor Samuel Napoleon niko bamwitagira n'irindi gizina ngo yitwa ni Barwani yari umuntu nyine wabaye mu museraza ariko aza gukizwa akora imirimo myinshi ivuga butumwa cyane nje mufata n'umubyeyi nubwo ari grand frère ariko n'umuntu twabanye cyane wakoze ibikorwa ariko muri bref yararwaye cyangwa urya mwaka wa mbere washize yagwaye diabete nyuma umwaka nguje gukira gushira asa n'ukize none umwaka ngushire none yungira gufatwa kandi bwa kabiri afatwa kandi na diabete tugiye kumwa muganga basanga afite diabete yamurenze basanga afite stroke yamurenze basanga afite ikibazo cy'impsiko n'ubwo ngo impsiko zidakora muzo kuri twebwe ubunyine ukunta ameze ubunyine tufata nkaho yakize uko yarameze byari byarangiye twari ko tubona ko byarangiye ibaza umuntu kugwara diabete ukagwara impsiko ukarwara na stroke no kuvuga cyagipindi kiwe cya mbere cyagiye ntacunyine ntakuvuga n'umuntu dedemanganye ararwara ubunyine umwaka urashize aba mu bitaro azavurwa yamaze amezi hafi atatu mu bitaro bya Kenyatta bavura ngo buce arataha kubera nani procedure yari ndende baratubwiye uyu muntu si umuntu wo gukira none ni umuntu bisaba procedure cyane cyane none n'ikibazo urumva bari kwavura stroke bakavura impsiko bakavura diabete ariko ikintu zari kudindira cyane ni impsiko aya mezi atarangiye bamugira agenda mu rugo uzoza wiripotinga kuwa mbere no kuwa kare muzi ukuri twanyuze mu rugendo rukomeye kandi rw'umwijima rwoye cyane ibaze ni ukuvuga ngo uri wa mbere no kuwa kane azaja muri dialyse dialyse no kozwa impsiko mbese kuko impsiko ziwe zari hasi zizafunksiyonaga noneho kuja muri dialyse ni nko kuja kumushyira agira agapira hano mbese agapira kabamwa mu mubiri bagasoneyemo hano rero baza bapfundikira ubwo bakinjije hano hafi n'urutugu karamanuka kakika mu nda yego noneho hano bagasiga bahasiga umutemeri
nguko ngo kuwa mbere azagenda gusaba gafungura wa mutemeri none barangiza bagashiramwo gabyazuma byabo akaba ari byo byoza imsiko nibyo bifunctiona mu rwego rw'imsiko wa mbere no kuwa kane n'ubuzima bwoye cyane kuri we n'ubuzima bwoye cyane kuri famiye ariko turashima Imana muzu kuri uko yarameze ico gihe ubunyine si kwa kimeze nubwo bikigoye cyane kuvuza n'amafaranga menshi ibitaro byinura bizikuntu biba bigoye cyane kwabanje kwibuka mu bintu byinshi cyane byakozwe mu buryo ntokubwira ndanashimira cyane n'abantu barakoze cyangwa wa mwaka wa diabete wa mbere abanyabyinshi barakoze imiryango yarakoze abanyabyura abanyagasanga nuvuga ngo abantu bose babanye mu bijombo abantu ba Nairobi naga nta muntu utaratanze amafaranga ijo kirarangira cejo bundi naco ni yindi procedure famille restreinte ndashimira abantu muzu kuri bagize ico bakora muri makaho bigeze ubunyine mbere iho twari ko turebera kujisho ngo birarangira ariko abonyine uko bimeze iyo komeza kwitabgaho urabizi ko no muri Kenya ubuvuzi babukomeye cyane yokomeza ubushobozi bumaze gusa nkaho bugoye cyane nk'iki cumweru gishize yarambwiye ngo hari amafaranga asabwa menshi kunyuzwa mu bipimo byinshi n'ibindi tukubwira tuvugira hano kuri kamera zikagenda ku imyaka ibiri ihayo ikintu gikomeye cyane mu zukuri ariko amureba urabona kubera nyine gazamsiko bazogeje urabona iyo bazogeje uzabonagize akabaraga iyo imiti yashize akongera kandi akasubira down akamaremba aho bamutegetse ibiryo biri particulier takurya ibintu biryo bindu bizina hari ibiryo biri special bijanye baganga bazamubwira hari ibintu agomba kumwe n'ibintu bigoye mu zukuri n'ibintu bigoye cyane ariko turashima Imana wamamagaye ngo nze ndavuga muzukuri n'Imana yagukoreyemo cyane buriya muri isi harimo abantu b'Imana bagitekereza abandi kandi biza bigora cyane kwa muja kuri kamera ngo uje kubwira isi biza bigora kandi mba narabikoze ariko muzukuri kuba ariwe wantekereje niwe Samuel wenti wari kumubona kubera ko ntabasha kuvuga nyine aragenda ararya ariko kubera ya stroke iyo uvuga ngo mwamugarira nkacaga ipindi ciwe ubu nyine ni yavuga nyine nk'umwana utangiye kuvuga ra dede mangu kuntu cyangwa akaruha ariko nabonye mpamagaye mu zukuri ndabwo ntambambo yo kutakubwira makuru huko ubu nyine umuntu nabantu ndibuka hari abantu bamaze gukora inshuro zirenga 5 ku kibazo cya Grand Frère bakiheta bigashira bakongera kandi bakiheta abishwa bacu bashiki bacu abandukira bavandimwe babiriya abahantu batandukanye barakoze famiye tuve muri famiye restreinte tuje mu muryango mugari w'abanyabyinshi bamaze kwiheta inshuro nyinshi n'abanyamurenge nakubwiye agiye bakobwa imbuga nyinshi zigiye zitandukanye barakoze ariko none iyo bigeze ubu nyine iyo uburwayi bwaramze siko bimeze abantu bararuha none bigasigaranaga noneho famiye restreinte cyangwa se nyiri umuntu uko hari ibintu byinshi niba bikenewe utokuhamagara uwo muri umuntu wese umwe twafasha amadeni twara kutaba ngombwa mu zukuri ubunyine aho bigeze warumbajije diabete yaragabanutse kubera kuko ahora kuma precaution stroke ubunyine karavuga ntarakira neza kuko stroke yari yatumye amema ariko ubunyine karavuga beriho nti yabe n'ijambo narimo none wasiganye ikibazo cy'inziko nokuvuga ngo impsiko ni procedure azayuzwa impsiko kwa mbere no kwa kane kandi bisaba amafaranga menshi baza bamupima amezi abiri yaje gushira bakamunyuza mu bipimo general urabizi bya Kenya atano muri nane nokuvuga ngo ubu nyine ikibazo cy'impsiko nico kigoye kandi ni urugendo rurerure musabwa ibintu byinshi famiye zarakoze n'abandi barakoze yindi miryango none ubu nyine aho bigeza nkaho muzu kuri natwe bihabiremera gusa umuntu yari umuntu turabizi ko kandi naturashima Imana juste hari kimana yakoze mu zukuri uko twegwe ne muzeri dufite twakabonye ko byarangiye ariko ubunyine hari cizere kuko yovurwa neza yokira no kuvuga ngo impsiko
zira buri umucumweru bisaba amafaranga atarenga 12,000 idolari 100 izirenga ucumweru birasanga aho byagoranye cyane kandi urugendo ruracakomeje wabimbajije rero ndavuga ati zari byo byose reka nawe ngubwire iyo umuntu abwira isi kora umuntu uzubona igiganiro agasenga siko ugo twebwe tugendera mu gusenga ima uko hari abantu batari batege hari ejo wundi hari umuntu nari mfite urubuga naramubwiye ati grand frère yakomeje ugwara hari imita keneye arambwira ngo eh uje nari nzi ko yakize kubera iki bimaze igihe urumva rero muzukuri uwo muntu aragira gute arahita afata umwanya wo kumusengera amutekerezeho ufite ubushobozi nawe amufashe ubushobozi baratandukanya no munane ufite ubushobozi hari abantu baza bakora ibikorwa byiza baba good samaritan bakora ikintu babayo gusa bwo gukora igikorwa ciza cyo kubiba mu bwami mu byukuri ico kintu naco uwogira ubundi bushobozi runaka akagikora yabakoreye imana ariko muri nyamukuru cyane intego nyamukuru je ico navuga cyane wagize neza kumpamagara kugira ngo ndi kuvuga makuru yuriya grand frère kuko mu byukuri aho imana yamukuye nahagana hari icyizere kuko avuwe yokira inyo y'abacu uzi igihe